Umugabo Ryangombe ryabingabanyunda arafite umuhigi akitwa Nyarwombe rwambaye Imana. Yarafite na nyina akitwa nyina Ryangombe ry'uko Ryangombe ryabingabanyunda abwira umuhigi wa Nyarwombe arati: "Mbe Nyarwombe ari wehe?" Ati: "Haguruka tuye kwiga mu ishyamba rya Rwengamiganyiro na Roza nicimaka n'imbono nambike mamura umugera ku birenge." Arahura arahutiye Nyarwombe ari umuhigi wa Ryangombe ry'Ababinga. Ashumukuye imbwa za Ryangombe ryamiga, ashumukuye bakosha abadanyinya mu bikano umuranzi uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere. Ashumukuye Nyirarutongo rutata rutamara isimbo rero. Nyarwamba ari umuhigi wa Ryangombe ngo amare kuzishumukura, Nyiraryangombe abwira umuhungu we Ryangombe ati: "Mbe Ryangombe mwana wanjye," atuhagurusa ujya guhiga mu ishyamba rya Rwengamiganyira inkingi mu nzu zitaye abashi Ryangombe. Atuhagurusa ujya guhiga mu ishyamba rya Rwengamiganyira amabere yanjye yikora nonsa Ryangombe. Ati: "Nsibira umuhigo w'uyu munsi maze ngere mu bahanuzi Ryangombe." Nuko Ryangombe ryabingabanya ndanga kumva umuhanano wa nyina Nyiraryangombe. Arakataje abwira umuhigi wa Nyarwombe aratisha umukuru abakosha abatamye nyamubikana umuranzi uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere. Nuko Nyarwombe ari umuhigi wa Ryangombe aragenda ashumukura imbwa za Ryangombe amaze kuzishumukura. Nyiraryangombe abwiye inkonjo y'abakonjo ati: "Genda umpishire aya mayomba y'imbwa za Ryangombe." Ati: "Ryangombe nabura amayomba y'imbwa ze ntajya guhiga mu ishyamba rya Rwengamiganyiro." Inkonjo y'abakonjo arahurira arahuterero agize amayomba y'imbwa za Ryangombe. Aragiye akanira mu giseke, amaze kuyakanira mu giseke aragenda atereka ivure. Nyarwamba umuhigi wa Ryangombe ryabingabanyunda ngo ajye kuyareba yaraheba amaze kuyabura. Ati: "Mbe Ryangombe we yemwe." Ati: "Nabuze amayomba y'imbwa zawe Ryangombe." Ryangombe ryabingabwiye Nyarwombe arati: "Rero Nyarwombori, genda ubaze iriya nkonjo nyabakonjo." Nuko inkonjo Nyarwombe ari umuhigi wa Ryangombe arahura arahutera abaza inkonjo nyabakonjo ati: "Ndangira amayomba y'imbwa za Ryangombe." Inkonjo nyabakonjo abwira Nyarwombe arati: "Ni nyakurangira uzampa iki Nyarwombe ari wehe?" Nyarwombe rwambaye Imana ati: "Mbwira icyo wifuza nzakikubonera nyakugira Imana mu Rwanda." Inkonjo nyabakonjo ati: "Icyo nifuza ni umutsima buro wuzuye ikibo cyanjye n'amata amacunda yuzuye inkongoro maze nkawusomera." Nyarwombe ati: "Mama yambaye imbwa zanjye ijya guhiga mu ishyamba rya Rengamiganyiro nimba guhiga nzabikubonera." Nuko inkonjo nyabakonjo abwira Nyarwombe ari umuhigi wa Ryangombe ati: "Genda uhagarare inyuma y'igikari." Arakataza Nyarwombe ari umuhigi wa Ryangombe ry'Ababinga. Ahagara inyuma y'igikari maze inkonjo nyabakonjo yikakivura amayomba y'imbwa akanurura mu giseke. Atwaye bwomba ahereza Nyarwombe ari inyuma y'igikari rero. Nyarwamba ari umuhigi wa Ryangombe, amaze kuyashyikira maze arakataza ahagarara ku karubanda. Arajegeza, amaze kuhageza Ryangombe ry'abingabanyunda aba yamwumvishe. Arabyuka afata icumu n'umuheto, maze arahura arahutira ngo ajye kugera mu bikingi by'amarembo, asanga nyina Nyiraryangombe yahamutanze. Akenyera umweko ari yakenyeye Nyiraryangombe, awutambika mu bikingi by'amarembo, abwira umuhungu we Ryangombe ati: "Mbe Ryangombe mwana wonge, ati nakubyaye urumwe ngo uzamara agahinda mwana wonge, ati dore none urampimye urakanteye Ryangombe." Nuko atambika umweko mu bikingi by'amarembo agira Ryangombe. Nyina wa Ryangombe abwira umuhungu we Ryangombe, turamenye nturenga ngaha Ryangombe, ati dore ni nyirantarengwa Ryangombe. Nuko Ryangombe ryabingabanya undi umuhungu wa nyira Ryangombe, maze arahura arahutera arasubira inyuma mu rugo, asimbuka inkike ya ruguru arayirenga yigwa inyuma. Amaze kwigwa inyuma nyina aramubwira ati: "Ururenze ururenze Ryangombe." Atari wewe yemwe. Ati nyanga kubwirwa nimucirwe urubanza Ryangombe. Ati umwana wanze kumvira se na nyina yumvira injeri Ryangombe. Ati dore ubwo ugiye kujya kwiga mu ishyamba rya Ruhengamiganyira nakubujije Ryangombe. Ati naroza uvumbura urukwavu rutagira ishyira ku murizo Ryangombe. Ati naroza uvumbura impongo y'impenebere Ryangombe. Ati naroza umukobwa yashya kimenebere wigize ingunge mu ishyamba Ryangombe. Ati naroza imbogo y'ihembe rimwe yigize ingunge ku mugina mu ishyamba rya Ruhengamiganyiro Ryangombe. Ati mbe Ryangombe we yemwe. Iyo unsibiriye umuhigo w'uyu munsi, nuko Ryangombe ryabingabanya ari igihararumba arakataza aragenda ajya kwiga mu ishyamba rya Ruhengamiganyiro ngo akumva umuhanano wa nyina. Amaze kugera ku karubanda rero, asanze umuhigi wa Nyarwamba. Umuhigi wa Nyarwamba aramubwira ati: "Mbe Ryangombe, ubwo twateye ikorere n'umugore nta nyamaswa tuzana Ryangombe." Nuko Ryangombe ryabingabanya ndareba umuhigi we n'abaje ashaka kumutera icumu, Nyarwamba araramuhunga. Mama we yemwe. Barakataza amaze kugera mu ishyamba rya Ruhengamiganyiro, nuko Ryangombe ryabingabanya ndabwira umuhigi wa Nyarwamba arati atambika abakosha badahanye nyamubikana umuranzi uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere. Atambika Nyirarutongo rutota rutamara isimbo, ambika Nyirarutongo rutota rutamara isimbo, na nyina muzi arazamuka n'amaze zihige ndebe. Arazambika Nyarwamba umuhigi wa Ryangombe ryabinga mwene Nyundo. Nuko arakabukira ngo amara gukabukira bayikora hasi bakosha badahanye bwa Ryangombe. Ibyutsa urukwavu rutagishyira ku murizo, Nyarwamba umuhigi wa Ryangombe agiye kurutera icuma, agiye kurutera impira yifungira mu biganza. Abwiye shebuja Ryangombe ry'ababingo ati: "Mbe Ryangombe wehe." Ati buri rya mukuru ratinda ntirihera rya ngombe. Ati dore urukwavu rutagishyira ku murizo, Nyiraryangombe yararutubwiye. Urukwavu rumaze kubacika, baratambuka baragenda ngo amagera kugera hagati mu ishyamba rya Rurengamiganyiro. Arakabukira Nyarwamba, rikoze hasi, ikoze hasi, uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere. Ibyukije amangwa y'impenebere, Nyarwamba aragiye kwitera icuma rifungira mu biganza. Ato ntureba Ryangombe we, yemwe. Maze irabacika ngo imare kubacika, barakataza bigira hirya mu ishyamba rya Rurengamiganyiro. Ryangombe abona umwotsi urahemema mu ishyamba rya Rurengamiganyiro. Abwiye umugaragu wa Nyarwamba ati jya kunzanira igishirira hariyo. Arahura arahutera umuhigi wa Ryangombe ryabinga, igishira kizana gishyikiriza Ryangombe ryabinga mwene Nyundo. Nuko Ryangombe ngo amare kugishyikira, abwiye umuhigi wa Nyarwamba ati mbe Nyarwamba ri, ati uriya mugabo utuye muri ririya shyamba akubwiye yuko ari uwo mu buhe bwatse? Nyarwamba arati nta mugabo masanze masanze umugore nyayishya kimene beretse umwana imbebe wigize ingunge mu ishyamba. Ati kandi umenya rumwe Nyiraryangombe yatubwiye, mbe Ryangombe. Ati uje tugataha shengeye. Nuko Ryangombe ryabinga Banyundo yibuka umukobwa bagiye kuroha mu ishyamba w'ikinyendaro bajyaga babana. Nibwo abwiye umuhigi wa Nyarwamba ati genda uhige uhige mu ishyamba rya Rurengamiganya, nuvumbura inyamaswa y'isindanya mumpamagare ndaza. Ayi, ayi. Arakataza Nyarwamba ari umuhigi wa Ryangombe ryabinga mwene Nyundo. Aragenda ishyamba rya Rurengamiganyiro arongera avumbura inyamaswa y'impongo yagize impenebere. Amaze kuyivumbura, aragarutse agara ku karubanda ati mbe Ryangombe we, yemwe. Ati uje tugatanya kugira Imana mu Rwondo. Nuko Ryangombe ryabinga Banyundo aramwibara, arakataza ajya kwibonanira na wa mukobwa wigize ikinyendaro mu ishyamba. Amaze mwiguha mu irembo, Ryangombe ryabinga Banyundo akubita n'amaso na wa mukobwa. Bamaze gukubita n'amaso baramenyana. Nuko Ryangombe ryabinga Banyundo aramusuhuza. Umukobwa aramutanze, turaho neza Ryangombe ry'ababinga. Nuko Ryangombe ryabinga ariyoberanya ati sindi Ryangombe ry'ababinga. Umukobwa turinde se yewe wa mugabo we? Ryangombe ryabinga ati njyewe ndi Nyabirungu bya Mutabazi, mushiki wa nta muco umucunnyi. Aramubwira turaho neza se Nyabirungu bya Mutabazi? Ryangombe ati sindi Nyabirungu bya Mutabazi, ni njye Nyabirungu bya Bigaragara. Arongera turaho neza se Nyabirungu bya Bigaragara? Ryangombe ati sindi Nyabirungu bya Bigaragara, ni njye Mugasarwaye ibebe. Aturaho neza se yewe Mugasarwaye ibebe? Ryangombe ryabinga Banyazi sindi Mugasarwaye ibebe, ni njye Ryangombe ryabinga mwene Nyundo. Nuko wa mukobwa arasimbuka afata Ryangombe mu nda aramuhobera aramuramutsa cyane, aturaho neza Ryangombe ry'ababinga. Ayi, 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 ayi. Ubwo amaze guhoberana Ryangombe ryaba mukobwa yihina mu nzu, aragiye ashyira inzoga mu mukuza, abwira Ryangombe ryabingabanyura ati: "Ngwino uruhuke Ryangombe." Aratambutse Ryangombe ryabingwa, mutera intebe mu cyambi, maze aricara araremereza. Inzoga arayigotomera mu mukuzo ngo amare kuyihaga, maze umukobwa aragendera atekera itaba, rihereza Ryangombe ry'Ababinga. Amaze kumutekerera agatabi, uwo mwanya imvura iragwa ngo imare kugwa, maze Ryangombe ry'Ababinga abwiye uwo mukobwa ati: "Ndashaka kwiruhukira njyewe Ryangombe ry'Abinga mwene Nyundo." Nuko umukobwa yigaba ku gitanda, umuruhande arawurambura ngo amare kurambura ati: "Ngwino uruhuke Ryangombe." Ubwo Ryangombe ryabingabanyina ngo amare kugera ku gitanda, akoza aho bwabaye. Umuhigi wa Nyarwanda ari mu ishyamba ryarangamiganyira, arimo kurihiha, arajagaze ku karubanda ati: "Mbe Ryangombe, mbe Ryangombe ry'Ababinga." Ati: "Dore nongeye kuvumbura inyamaswa Ryangombe, imwe y'impenebere nyiraryangombe yatubwiraga." Mushiki wa Ntamucumucumye yarafumbase Ryangombe ryabingabanyunda, aramubwira ati: "Mbe Ryangombe, iyo si inyamaswa ikura umugabo mu ndyamo Ryangombe." Nuko Ryangombe yigaramiye ku gitanda, abwira uwo muhigi wa Nyarwambara ati: "Mbe Nyarwambari we, genda uhige uhige, nuvumbura inyamaswa y'isindanyama mumpamagare ndozo." Ati: "Genda uhige uhige, nuvumbura inyamaswa y'isindanya mumpamagare ndozo." Arakataza Nyarwambara, umuhigi wa Ryangombe ryabinga mwene Nyundo, aragenda arakabukira mu ishyamba rya Rurengamiganyira, rikoze hasi, ikoze hasi, bakosha abadannyi bwa Ryangombe. Nibwo avumbuye ya mbogo y'ihembe rimwe yigize ingunge mu ishyamba, arayishumurije, arayishumurije. Nyarwambara, umuhigi wa Ryangombe, irahingutse, bakosha abadannyi, imbozi imbago itera ihembe, irayijugunya cyane. Yohereje ruciye munsi, ntabona ikiruri, ntamenya ikiruri imbere, abona inzogera irirenga. Ashumuriza nyina, aramuzi, azamuhakanira, abona inzogera irirenga. Ashumuriza nyina Rutongo Rutoto Rutamara isimba, abona inzogera irirenga. Abonye yuko imbwa zishize, maze Nyarwambara, umuhigi wa Ryangombe, araza ahagaze ku karubanda ati: "Mbe Ryangombe ry'Ababinga," ati: "uje tugatahanya kugira Imana mu Rwanda." Ati: "Dore nashumiza abakosha badahamye, maze mbona inzogera irirenga." Shumiriza nyina, aramuzi, azamuhakanira, mbona inzogera irirenga. Shumuriza ruciye munsi, ntamenya ikiruri imbere, mbona inzogera irirenga. Ati: "Impigi zawe zashize Ryangombe we yemwe." Ayi ayi. Reka mwumve amagwagwa Ryangombe ryabigwa mwene Nyundo. Mushiki wa Ntamucumucumyi bari baryamanye, ngo amare kubyumva abwira Ryangombe ry'Ababinga ati: "Nangwa du Ryangombe," ati: "njye inyamaswa ikura umugabo mu ndyamo Ryangombe." Ayi. Nuko Ryangombe ryabingabanyunda abyuka kubura, afata icumu, afata umuheto, arakataza ngo amare kugera mu bikingi by'amarembo y'umukobwa, aramubwira ati: "Dore icyo nkwisabiye Ryangombe," ati: "Nkwisabira ibyahi by'abana banjye, ikindi nkwisabira ibibwa by'abatabazi." Ijambo rya ngoma ticeceka mukobwa, icyo nzabona nzakuzanira. Arakataza rya ngombe ryabingabanyiro ngo amare kugera mu ishyamba rya Ruhengamiganyira, asanga imbogo yivuze yivovose yahindurije. Agiye kuyitera icumi, imbogo irarigarama, agira umwambaro ukogota ukubise imbogo irawugarama. Igize rya ngombe ry'ababi imuteye ihembe mu nyonga yitakoma ziramukunkumuro. Imaze kumwica maze imbogo iramuzengerana mu ishyamba rya Ruhengamiganyiro, imujugunya mu kivumu uruvumura rya ngombe ngo amare kugera hejuru mu muvumu uruvumuro. Abwiye umuvumu uruvumuro ati niba yohana yuko uzavamo ibyahi by'abantu ukazavamo ibiribwa by'abatabazi, ngaho mfata. Umuvumu uruvumura wihakana rya ngombe ry'ababinga. Arongera aranutse ngo ayitorase, imbogo irongera imutera ku ihembe iramukaraga cyane, imujugunya hejuru mu mukwe ari wo murinzi n'umutabo. Imaze kumugeza mu murinzi n'umutabo, rya ngombe abwira umurinzi n'umutabo ati yewe wa murinzi we, nubona yuko uzabona ibyahi by'abantu ukazabona ibiribwa by'abatabazi, wamfashe nyakugira Imana mu Rwanda. Umurinzi n'umutabo ifata rya ngombe ry'ababinga. Wamuhigiwe Nyarwamba nibwo akubise imiri hasi, abwira uwo bamuhigi bari kumwe ati yewe shahu we, ati mbe shahu we, mbe shahu we, Nyabirungu byamutabaze. Ati wakijya kubika rya ngombe ry'ababinga mwene Nyundo. Nyabirungu byamutabaza ati nagiraga ingurukange rya ngombe remaye sinabasha kujya kumubika. Abwira Nyabirungu byabigaragara ati jya kubika rya ngombe ry'ababinga. Nyabirungu byabigaragara ati nanjye nagiraga uburenganzira bwanjye rya ngombe yamwe sinabasha kumubika. Abwira Mugasarwa ibebe ati jya kubika rya ngombe. Mugasarwa ibebe ati nanjye nagiraga ishongoro ryanjye rya ngombe remwe sinabasha kumubika. Nuko Nyarwamba arakubita imiri hasi, arahura arahutera ku karubanda, atabaza abo kwa nyina rya ngombe, nyina wa rya ngombe. Ati yemwe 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 abo kwa nyina rya ngombe. Ati nimubwire nyina rya ngombe muti rya ngombe ryabinga imbogo yamutendetse mu ishyamba rya Rurengamiganyiro. Nyina rya ngombe ngo amare kubyumva aravuga ati bana banjye, baca umugani mu Kinyarwanda ngo umwana wanze kumvira se na nyina yumvira injeri. Ati naramuhamye arananira yo kabura ubugingo. Ubwo hari umuhungu wa Ryangombe witwaga Binagwa bya Nyirakajumba ari igihararumbu. Amaze kubyumva abwira nyirakuru Nyiraryangombe ati mpa imishandiko 9 y'itabi. Nyirakuru nuko amuhereje imisandiko 9, Binagwa amaze kuyishyikira abwira Nyarwamba ati jya kunyereka iryo shyano ryishe Ryangombe ryabinga mwene Nyundo. Ayi. Nuko maze arahurura arahutera Binagwa bya Nyirakajumba ngo amare kugera mu ishyamba rya Rurengamiganyiro. Agira imishandiko 9 y'itabi arayitekera, amaze kuyitekera mu nkono imwe atuma umwotsi umwe amena umuyonga. Arasimbutsa agize imbogo ayisingira embe ngo amare kuyisingira embe ayikubita impiri y'icyuma ku ijosi. Ayishinga icumu mu rwano ngo amare kuyishinga icumu mu rwano, maze yurira wa murinzi n'umutabamana intumbi ya se Ryangombe. Amaze kubimanura rero, amaze kumanura intumbi ya se Ryangombe ry'ababingo. Araza agira imbogo ayikata igihanga, amaze kuyikata aragihekesha ahekesha n'intumbi ya se Ryangombe. Intumbi ya se araje ayihambisha ku karubanda ngo amare kuyihambisha, intumbi ya se araza arayihambisha ngo amare kuyihambisha, agira igihanga cy'imbogo akibambisha ku karubanda. Araje ngo amare kugera mu rugo rero, yemwe. Abwiye nyirakuru Nyiraryangombe ati mbe Nyiraryangombe. Ati mpana intebe ya data Ryangombe. Barayimuhereza ngo amare kwimereza, maze binyagwa amaze kwishyikira, aricara arivuga arivovota. Ataba atari mu nzira imumenye ninjye binego bya Nyirakajumba, Nyiragacumu kava imyuna mu mbuga n'ibire mu ngiga y'umurama. None nuburukiye mu y'umurinzi, nitwa Birinda Nzigo, ni mwene Ryangombe ry'Ababinga, mwene Nyundo. Ayiwewe yemwe. Nuko binego bya Nyirakajumba, umuhungu wa Ryangombe, asura ku butware bwa Saratwara, afashe intebe se yicayeho. Rero baca umugani mu Kinyarwanda, umwana wanze kumvira se na nyina yumvira injeri, kandi nyanga kubwirwa nticirwa urubanza. Sinjye waherahera Ryangombe ry'Abinga ba Nyundo, wanze kumva umuhanano.